Intangiriro igice cya 33. Yakobo ahura na Esawu. Nuko Yakobo abona Esawu azanye n'abantu 400, buri mugore amushyira hamwe n'abana be. Inshoreke n'abana bazo yazibanje imbere, akurikizaho Leya n'abana be, ahirutsa Rasheli na Yozefu. Yakobo abajya imbere agenda asanga Esawu, amwikubita imbere inshuro 7. Esawu ariruka aramusanganira, aramuhobera cyane, aramusoma, bombi bararira. Esawu akebutse abona abagore n'abana, abaza Yakobo ati bariya muri kumwe ni bande? Yakobo aramusubiza ati databuja n'abana Imana yampaye kubera ubuntu bwayo. Nuko inshoreke n'abana bazo begera Esawu bamwikubita imbere, Leya n'abana be nabo babigenza batyo, hanyuma Yozefu na Rasheli nabo bamwikubita imbere. Esawu aramubaza ati amatungo twahuye yose ni ayiki? Yakobo aramusubiza ati databuja ni ukugira ngo unyakire neza. Esawu ati mwene data, ibyawe byigumanire, ibyo mfite birahagije. Ariko Yakobo aramusubiza ati niba unyakiriye neza koko, ndakwinginze emera impano nguhaye. Mu by'ukuri wanyakiriye neza, ku buryo kubonana nawe ari nko kubonana n'Imana. Akira rero impano nguhaye, kuko Imana yangiriye neza nkaba ntacyo mbuze. Arakomeza aramwinginga, bigeze aho Esawu aremera. Esawu aramubwira ati reka tujyane nguherekeze. Yakobo aramusubiza ati databuja, urabona ko abana bananiwe, kandi mu matungo yanjye harimo ayonse. Nyihutishije cyane nubwo byaba umunsi umwe, yose yapfa agashira. None rero databuja, jya imbere nanjye ndazana n'amatungo n'abana buhoro buhoro, kugeza igihe nzagerera iwawe i Seyiri. Esawu aramubwira ati reka noneho ngusigire bamwe mu bagaragu banjye. Ariko Yakobo aramusubiza ati databuja ntabwo ari ngombwa, kuba wanyakiriye neza birahagije. Uwo munsi Esawu asubira iwe i Seyiri. Yakobo nawe ajya i Sukoti, ahubaka inzu n'ibiraro by'amatungo ye. Nicyo cyatumye aho hantu bahita Sukoti. Yakobo asubira muri Kanani. Yakobo yavuye muri Mesopotamiya, amaherezo atahuka amahoro mu gihugu cya Kanani, aca ingando hafi y'umujyi wa Shekemu. Aho hantu yashinze amahema ye, yahaguze na bene Hamori se wa Shekemu ibikoroto 100 by'ifeza. Nuko ahubaka urutambiro arwitira Imana, ariyo Mana ya Isiraheli.